Se pa, kankubaze, nk'iyo utashye nijoro ukaza utonganya mama, ntutinya kuzana indaya muri uru rugo, sibyo? Uza wasinze, utaha ijoro, ukaza uri guteza akavuyo. Reba ukuntu mama yabaye, reba ukuntu abayeho nk'uwihebye. Si ubundi wabaye ute? Eh? Wabaye ese? Nta nubwo ujya udutekerezaho, nta nubwo ujya udutekerezaho nk'abana bawe, ntabwo udutekerezaho. Ubona umuco uba uri kutwigisha ari uwuhe koko? Ni uwuhe muco uba uri kutwigisha? Eh? Nta nubwo umuntu yakubwira ngo ubyumve, ntabwo yakubwira ngo wumve yuko ibyo ukora ari byo byawe, ari byo by'ukuri. Wumva uhora mu nzira z'ukuri gusa, ntabwo ujya wumva ibyo bakubwira, nta kintu wakumva. Mbese muri makeya, reba ukuntu tubayeho papa, reba ukuntu tubayeho. Uzi ko man, njye narumiwe, ni ukuri. Ko ndabizi kera mugikundana wamurazaga amajoro, ukamuhamagara, ukamwandikira SMS, ukamubwira ati: "Se wariye? Wiriwe ute?" Ntabwo se papa, ni gutya gushaka bimera? Reba ukungu, reba ubu ngubu ukuntu abayeho. Ni gutya gushaka bimera se? Ntabwo njye ntabwo mba mbyumva pe, ntabwo mba mbyumva. Ese iyo mushakanye muhinduka mute papa? Ni ukuri kw'Imana, njye narumiwe, narumiwe pe. Ni gutyo gushaka bimera se? Ni gutyo bimera? Eh? Papa, mukwiye kwisubiraho pe, kuko nta burere mwaba muduha nk'abana banyu.